Dio sta nella chiamo di mano. Dio sta nella chiamo di mano. Nugoma uzigura uretwa. Nugoma uzigura uretwa. Dio sta nella chiamo di mano. Nugoma uzigura uretwa. Dio sta nella chiamo di mano. Nugoma uzigura uretwa. Gary.
impamvu kubera ko icyo cyose cyose baracyitse wizi ufata ni wongo uzare muhinda agahita aruka mu maraso baranje abana barakurata abaza ko ubu musu neza wubata hakoza ashonje cyane ageze mu rugo asanga mugenzi we arahishije aramubwira ngo wambaye kuri ibyo bitukura aramubwira ngo wagiye mu rusengero ngira simbiza umwana umugabo we yigisha ari pasiteri umugabo uko umugabo yigisha umugore we arimo arasimbiza umwana aramubwira ati rero n'umugabo wanjye utarasobanurira mwumve mwe mudatahana nawe Amen. Amen.
kamtabizi nawe nyine ngo nawe tahari nibwo tahari nawe tihari kandi ni muhari ubirebe neza tahari imana isimbi ariko iyo umuntu abashije gukora yambasha kwibuka ariko imana yashoboye kwibuka none byatumye nanjye kugira ngo tuza kugagira ndashima imana ndashimira abasore badutumiye mu giterane ngo tuze muri iki giterane nubwo turi abasore kandi dusanzwe dutaramana twese ariko badutumiye by'umwihariko kuva tuvuga ubutumwa bwiza bene data ntabwo twabona uburyo tubashimira kuko mwatuvurukije imitwaro iremereye twari dufite ku mitima imana yo mu ijuru idakiranirwa ibaho umugisha muvuge ngo amen ikindi nshimira abasore by'umwihariko abasore bateraniye muri kino giterane by'umwihariko hari umuntu wabibwiye arambwira ngo tugira ibyo tuzakibagirwe kandi nanjye nari nakibwe tugasibagirwa ndabashimiye ko mwifashe neza mu giterane abasore bonyine ndabashimiye